Ego Mana. Ibiki ko mumbereye mu rugo? Nibiki ko mumbereye mu rugo? Nta muntu nshaka mu rugo. Nibiki? Yo. Uretse. Muraho, muraho. Urugo rwanjye ntabwo ari urwo kujura. Muraho neza, muraho. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Niko ni None se ko wirukana abashyitsi kandi tuje kugusura? Urugo rwanjye ntiruvogere, ntabwo wavogera ibyanjye. Ariko abaturage baragushaka pe. Baranshaka, bari kunshakira iki abo baturage? Bari kunshakira. Utangiye unyicura. Eh? Niko, amakuru yanyu? Ni meza. Mumeze mute rero? Tumeze sawa. Byagenze bite hano? Dore uriya muntu iyi ngo yaburaye, none ngo inzara ngo yari imwishe. Dore ni biriya bisheke ni iby'umupfumu. Dore none ni wariya mu gasatere nyine. Dore none dore yagiye acamo igisheke, kandi dore twari twarabibujijwe twese, nta mwana wo mu gasatere wacagamo igisheke. None dore yahezemo kuva mu gitondo, izuba ryamurengeyeho, none dore bumwiriyeho. Dore nta n'ukuntu twabigenza, dore twese twatinye no kujya kumukoraho. Ibi bisheke ni ibyande rero ibi ngibi? Ni iby'umupfumu wo mu gasatere. Yego, bamwita ndi uwo mupfumu? Nzoza wa hariya ruguru ku gasatere. Yego. Uriya mudamu ndi kureba nyine hariya yafashwe ryari? Byagenze bite? Yarayemo, none dore no mu gitondo izuba ryamurengeyeho, dore baracarimo. Reka turebe neza twitonze. Ubu ngira ngo tugeze nko mu ma 10:00, ngira ngo saa 9. Mwamenye ryari ko yafashwe? Twamenye ryari, njye namusanzemo mu gitondo, mpita mpamagara abaturage bose. We bakwita nde rero? Njye banyitanze Byukusenge Jean Dodiye. Byukusenge Jean Dodiye. Ibi bisheke byose, uyu murima wose uko ungana, n'uw'umuntu umwe? Ni uw'umuntu umwe, ni uw'umupfumu witwa Nyiranzoza wa hariya ku gasate. Ubwo rero ikibazo cyabaye ni ikihe? Ni ukuba yagiyemo bikaba ngombwa ko atavamo nyine? Wowe ntabwo ushobora kugenda ngo uce igisheke hariya buriya? Wapi, nta nagicamo. Kubera iki se? Kubera nyine ko abandi bose harimo imiti nyine, kubera babitinyaga. Yego, nawe ntabwo ushobora kujyamo? Nta najyamo. Ugiciye se ubu wabiki nawe wahita umera Nahita ameramo, dore nanjye namera nk'uro ruri hariya hepfo. Tuvugisha abandi bantu mo gakeya. Bite, muri aho? Muraho neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Ndabona wagira ngo uri mu bucuruzi hano. Ndi mu bucuruzi kuko ndi umucuruzi. Njye ncuruza umugati w'imbada kugira ngo turebe ko twakwiteza imbere. Byagenze bite hano rero? Ikibazo twe tuje kugira, turaje twabyumvise ku mugoroba, kandi ibyo bisheke byashyizemo uruhereko kugira ngo muri make yicungire umutekano mu mutungo we, kuko barabyibaga cyane birenze urugero. Nawe ashaka kugira ngo agire gute umutungo we umuteze imbere. Uwo mugore rero saa izi ngizi, kubera ko uwo munyirazoza ni umupfumu, yasizemo uruhereko, atuye hano mu gasantere, ibintu bye nta n'umuntu ubikoraho. Ariko uwo mugore sinzi icyo yirengeje kugira bisheke, twese ko tubitinya. Wowe ntabwo waca igisheke? Njye sinshobora gukandagira mu murima wa Nyiranzoza, ni umupfumu wa kabuhariwe, ntabwo nakandagiramo. Ariko mwese nta muntu waca igisheke hariya? Nta muntu ushaka guca igisheke hariya? None se muba mutinya iki? Rwose rukaze. Uretse gatoya, uvuze ngo iki? Ni umupfumu Nyiranzoza, nta muntu umukinisha.